Biga ni kabisa ariko. Shema, hari ibyo nabirenze. Mbega ibyiza by'ibyishimo bigiyemo, oh mwuka umusheri wanjye mwaraturongora, mwaraturongora. Umva, ndagufashe, ndagufashe, hoya. Nk'uyu nguyu yaje ati, Ndagufashe. "Sheri." Ndagufashe, ndagufashe. Arashaka ko Ndagufashe, ndagufashe, kuramo. Ubwo bari bankeneye nahise ngerayo. Muri Amerika nani wagiye mu Rwanda? Ubwo nahise nyarukira ku kibuga cy'indege, pasiporo yanjye yari ikoze. Si ubwa mbere wagiye mu ndege? Ntubyibuka se? Ngaho genda, sawa, ngaho genda. Kalifata n'umupira wanjye wanyana yimbwa mbere wangote. Mwana, twebwe dore byaranze, dore tuba turi ku nkoni. None se ari byo mba mvuga? Nturebe intoki ukuntu zabaye imikara kuko. Burya cyagere buriya wa munsi we twahuraga. Eh, cyagenda byibuka. Uri wagiye kureba amanota yawe. Aha ndabyibuka icyo gihe. Nahise numva wamamagaye. Agatelefoni karasona. Nahise numva wamamagaye. Ubwo bari bankeneye nahise ngerayo. Muri Amerika nani wagiye mu Rwanda? Ubwo nahise nyarukira ku kibuga cy'indege, pasiporo yanjye yari ikoze. Si ubwa mbere wagiye mu ndege? Ntubyibuka se? Hari akantu uzanye se ko hasi? Oya, nta kibazo. Ibyo nta kibazo kabisa. Ya muntu umunsi araga. Cyaho ubuzima rero bwarahindutse yewe. Cyangwa se urabibona bwa. Ubu ngubu nari niberaga muri Amerika, nsoje kwiga muri Amerika. Turayabona rwose, amva nk'uko kanafashwe. Ubu ugiye kujya umbona kuri cya kinyamakuru Umusundo. Ubu rero, ubu usibye yuko nahite mu karuhuko gatoya. Ako nk'ubu umudari muri Amerika ugura angahe? Si miliyoni? Miliyoni Uyu 2 nguyu wowe. Muri Amerika. Uyu nguyu, uyu uraheze cyane, 1500 y'amadolari. Ubwo ni miliyoni zingahe? Uyu nguyu, uyu nguyu muri Amerika amanyarwanda barirwamo miliyoni 1.5. Yego yose. N'ibihumbi 500. Ntago yabona, ntago yabona. Wabonye iriya samu iwanyu yabaga ku Murindi? Nasa mwana, ko nayikoresheje bampaye angahe? Dore byangwa mba ndiho, si ubireba, ubibona? Mwana, none ndayibona. Reka nkubwire. Iyi bayita t-shirt. Iyi ni nkanga. Iyi ngiyi igurirwa mu madolari 100. 100. Rero ikintu gishushanyije. Ubwo ni miliyoni zingahe? Ni menshi, ni menshi, ni menshi, ni menshi. Kugira ngo ujye kuyakorera ntabwo wayakorera. Ariko mwana. None se Ntabwo twabanye nabi, tugiye n'ubundi tugure nk'akantu rwose. None nka miliyoni zingahe? Ikintu cya mbere ni uko ugomba kuba wuzuye ibisabwa. Pasiporo bayita pasiporo. Kwiga webye byaranakunanye, ntabwo washobora kwiga. Pasiporo. Bavuga pasiporo. Pasiporo. None se pasiporo ni Ibitabi byarabonanye. Aka gatipe ngiye kureba ukuntu kino. Papa yite kuri uriya muntu. Zara umuhungu. Bite? Komera cyane, amakuru umeze neza? Yeah. Umurirwa. Meze neza se? Ameze neza kabisa, mu rugo neza. Mfite agafone karenze ni hano. ntabwo ari Ibi ngibi ntabwo ari ibirenze, ibi ngibi ni nka tubitoragura mu myanda hariya. Sure, ariko uranakeye byatari. Oya, ni ibintu bisanzwe kabisa. Guturuka hasi kugera Nta hejuru. kibazo, nta kibazo kabisa. Mu rugo rero ni hano. Mu rugo na Yego. Okay. Wampa akanimero kawe? Nta kibazo. 078. Okay. Kangahe? 22. Okay. Akira rero. Ni iyi ngiyi. Okay. Yego. Ndaza kuguhamagara. Ubu nari. Sawa, nawe. Amakipe asigaye. Dare dare dare. Okay. Sawa, ubwo nyine. Sawa. Ibindi ni kuri telefone. Sawa. Yego umwana we ni akaninja kaneke. Nawe waturaburije wowe. Twatuzi ngo turi kumwe. Yewe, hari icyana. Ntabwo wigeze umunamubona muri Amerika kuva. Ni umwana. Cyokora ukuntu amubonye. Umunsi nasuye muri Amerika ni ukumusubizayo. None se mushiki wacu uramujyana? Ni ukumusubizayo ukuntu amubonye. Amuhaye nimero yiwe. Ariko ubundi kanyinyuzemo numve kwicamo. Ehe. Nta mwana bisa nkaho wamwemeye cyane. Okay. Mani yanjye, mbega idebe ry'umuhungu! Ariko afite phone. Ngiye gushaka uburyo nyimurya. Mbega idebe, mbega idebe! Okay, kajya muhamagare. Ni umutipe tubiziranye, ukajya muhamagare tuyimurye byatari. Noneho uriya mudiyesipora agiye kumuhamagara, iriya telefone ngomba kuyirya pe, ngomba kuyirya. Ntabwo ibintu byavamo byo kugenda abantu bahagaritse, umuntu agomba kwandura. Kaze muhamagara ubundi aze kuri telefone, ngomba kuyirya pe, ntabwo nahora kuyibona ubutuje, reka reka. Allo? Allo? Salamu Mungu. Salamu Mungu. Shamani wanake yose mani home ko nari ndi njyenyine, ni wa mubebi mwahuriye ku muhanda ni murerwa. Ndi mu rugo njyenyine, we ntakaraho tubiganireho, nabonye narenze wowe to. Uraje? Sawa, urakoze cyane, ndagutegereje. Ngiye kuri iriya telefone ngomba kuyirya, ngiye. Allo? Allo baby. Sawa igikobwa bwite se. Asha nari mu gasande ariko ikaze nikoze ndaje. Rero man nizembe ryagiye se. Ni ukuri kwa Imana. Ariko iyo nkuru mani, iyo nkuru ndi kumva ari danje, ndayishaka bya danje. Rahila. Nose mani ko mbona mani mfitemo umusini mani wankatije utundi duke mani. Mfitemo umusini wankubise mani ubundi bukire nka burindwi mani. Ntari bindi shaka ubwo budesa mani, ntari waba nkoreye pari. Igikobwa I love you. Ubwo niba wagiye kumbwira ntumaze no kwira, yewe iyo nkuru ndayishaka. Iyo nkuru. Ariko wasanga ari yandi w'umutima mani yashakiye kunkorera umuti buriya. Cya gikobwa mani ceke. Mani mbega igikobwa we. Ariko n'ubwenge mani aragiye. Ntugira akaza kigoye yambira. Igikobwa ceke ubuhenga kiyambira n'ikigenda kiyambira ngeze n'akabizo. Yazana akabizo nkihambira, nongera nkihambira we, gifite n'amabuno y'amagote we. Aho baranakiza cyane, agafite amagwete kubita we, wagira ngo ni buro iteranye isosi bana we. Uhagereye mu gihe man. Fata bisi. Umfasha hari imbwa y'umuhungu ifite phone hariya. Izo Man. zimpereza. Wowe reka nze muhamagare. Eh. Gato byonyine ubu nyine urashaka ukuntu witsimba ubundi tuyemurye, subizi? Uretse bane we, banza uzimfanye izi ngizi zonyine, banza uzimfanye neza. Oya man, ntajya uganira. Twitsinde? Wowe itsinde. Nta Mama, itsinde mama. Nitsinde man. Genda. Mbanza muri mu mupira. Oya man, genda, uri gutinda. Ariko man, kubera ko ntabwo mwari mwashoboye kumbona, sinzi bari mu mupira. Ase wowe none? Ushyira mo hano nzi nakitira. Sawa. Kiraza man. Man, jyamo wowe gusa, naje muhamagare. Alo, umuhungu wahageze se? Shamari, kaze ufungurire ntari bito. Yes. Eh, shani karibu pe. Yo. Umeze neza igikobwa? Shani meze neza. Eh. Mwakwicara? Okay. Mumeze mute se? Sha twari turi aho. Ntabwo urakeye wowe, usa n'umudiyasipora kabisa. Kuko usa n'amafaranga. Ibyo ni ibisanzwe reka. Uturuka hasi kugera hejuru ni amafaranga gusa. Ni ibisanzwe hariya, ntabwo dukorera amabuye, tuba dukorera amafaranga. Sha biragaragara. Umeze neza se? Sha bimeze neza. Eh? Umaze ugiye. Mu rugo bari barahaye. Bari aho. Ubu baba bapapaye nyine naho. Eh, okay. Ubuzima ni gutyo tu? Ni gutya. Akusi chérie. Hari ikintu ubushize nakubajije. Cyawe rero. Hari ikintu wigeze umbwira cya gihe. Ntabwo nacyumvishe neza. Yewe nawe ndi kubona ubwibeshye kuri phone, mana yanjye. Oya, ibintu bya telefone ni ibisanzwe. Umunsi nagarutse hari impano nzakuzanira reka buriya. Oya buriya reka, eh? Ni ukuri urakoze. Biriya ni ibintu biba bisanzwe. Telefone ni akantu toto cyane. Ni ukuri murakoze, mbaye mbashimiye. Ariko se chérie, wowe nta kintu wakibaza? Ikize ni iki nyine mbwira? Nyuma y'uko njya ahandi, nta kintu wowe wazampangira cyangwa se ukananuma? Simari, mujye muvuga ibintu byumvikana n'ibipanga. Ega amafaranga. Ega hariya wowe jya hariya uvuga umuntu wagiye. Hari nubwo tujyayo turi abanyarwanda, ariko tuza twarahindutse, dufite indimi nyinshi. Ikintu nashaka kubwira ni urukundo. Urukundo se nta kintu bitwaye gusa, hari ibirenze birimo. Bebiga mama kabisa ariko. Shimari, ibyo nta birenze biba birimo. Mbega ibyiza by'ibyishimo bigiyemo, oh. Mwuka umusheri wanjye mwaraturongora, umva ndagufashe, ndagufashe, hoya ndagufashe. Uyu yajetse chérie. Ndagufashe, ndagufashe. Arashaka Ndagufashe, ndagufashe. Ashaka Kuramo. chérie. Kuramo umupira, ndagufashe, ndagufashe. Reba. Ndagufashe. Mani, Ntera turongora, ntera turongora, njyewe ntera turongora, ntera turongora. Yakugombye kugenda Mfasha chérie, baby, baby, nagukunze, nawe urabizi ko unkunda. Kuramo, kuramo umupira, urakora ni nacyo. Wowe Wanze urogiye. kura umupira twumvikane. Wanze kura umupira wowe. Reka. Wanze kura umupira wowe, ntuvuga nawe. Reka twumvikane. Wenda se wowe vana, vanamo, uri umusheri wanjye pe. Kuramo n'inkweto ndetse gasiga, kuramo, kuramo, kuramo gasiga, twagiye hanze, hanze, hanze. Huh, baby. Ubundi baba bandaritse wa. Baby, urukundo ni urwa mbere, nzagukunda ubuziraherezo baby. Umuti man, tukoze umuti rero. Ukoze umuti. None? Nibyo nakoze birenze man, sibyo? Ariko wibuke ko Njye njye natwara wabaye- phone njyewe. Oya, ntabwo Nawe, watwara phone. twumvikane. Ninjye wazanye Twumvikane. igitekerezo Igitekerezo ko kibi. sibise. Ninjye wazanye. Igitekerezo kibi. Umva, reka nkubwire No, wowe wowe. Njye reka nkubwire ukuntu. Okay. Oya mpereza. Okay, ngaho nasho. Oya, no, oya, wowe twari inkweto. Nijye wakoze akazi cyane. Wowe Iki? umuhungu twari inkweto. Mama, ntabwo Utware byavamo. neza. Wapi man, ntabwo Neza. byavamo. Ibyo se ni. Njye si byananguye, ni byose byigumanira. Okay, Njye ngaho genda. Sawa, ngaho genda. Kalifata n'umupira wanjye wanyana y'imbwa we. Kumbe mbere wangote.